Platform KWP 250 2021 kuri kamera za platforma uyu munsi nakiriye Wagwan, my name is DM. DM, Daymaker. Maker, ndagira ngo dutangire ariko noneho ndagira ngo interview ze kubera show. Yeah. Have we need the body to go there? Because now we could give you a home in my family. So since I'm in the jail, man, I'm carry so prison for 2 months. I'm not even getting the job. Power, banza, kwanza, bari, the door, the kuku, you mojina, so it's because I'm not in the bar in the jail. Door, I'm in the jail. I'm gonna go to the car. I'm gonna go to the car. Then I'm gonna need to get a part of my nigga. Get your own visa. I'm gonna get a job. I'm gonna get a job. Now we're doing one of my bad. I'm gonna change the sub. Now we're gonna see more as a go. Sarah, I'm gonna go change the girl. Gusabana ni gusabana umva ko banije gusabana igo simuraza gusarara yeah baririmba binirarimba rishaka kubyinisha cyane gikora amabara so kanje gasimbuke baririmba binirarimba rishaka kubyinisha cyane gikora amabara yeah kaguruka nje gasimbuke barira cash ibikapu nuzuze nigende day so babona cash kuri fucking story batazi yonja barira cash. Yeah. That's the new release, see ya? Your new release, yeah, and the check, and you're right to say. Neon Dream Majaja. Yitwa Amabara. Amabara. Amabara n'indirimbo ihagaze neza mu gihugu mu ndirimbo z'aba upcoming artists, ndetse n'aba rapperi muri rusange kuko kuma top 10. Kuma chart iri kugenda igaragara cyane. DM, iyi ndirimbo urabona ari ikije guhindura ku izina DM. Ikinini cyane. Ni like urabona ni inkuru y'urwego mu miss imaze icyumweru ni miss ngaye icyumweru cyuzuye mu cyumweru imaze ni urabona ari nihiri kuganisha aye kuganisha hano aryoshye kubujye nshobora no kugira amahirwe yo kuba nagera ku yindi level nkaba nahura n'ibindi bintu bikomeye n'ibyamamare n'ibyamamare yeah drill kuyikora ikoze mu ni drill. Yeah, drill, ko nabivuga nago nyindu umunyamuziki bro ngere bari kubibona nta kibazo mureke kose kandi ndi kuvuga n'ukuri data urabona ni nk'iki uri kubona kiri guhinduka mu buryo bw'abantu bakumva cyane urabona ni kiri guhinduka ku bijyanye n'uburyo abantu bakumva ikiri guhinduka cyo ni kinene gusa ndahera ku jambo manje kuvuga akana shise muri agarisa kuba waruvuze ngo nari nkumenyeye muri trap nari nkumenyeye mu trap gusa right now na nimbarira injyana to kuko umunsi nzababwira injyana yanjye nzayibatangariza ariko gusa wumve muri uyu munsi nagushaka nayo kuvuga ngo twite umuraperi cyangwa iki. Oh yeah, of course. Okay, urumwanzi that's what's up bivuze ngo injyana yose wayiririmba ahubwo se unzi mu nge nkuzuririmba trap. Eh, my job ni trap. I mean, my job enough. Now I can have a trap, Murio. Hey. And another hit. So. Quiet. Freestyle. My job. My job. Doing undakazi, niko kanunze. Abafundi my job. Yeah. Abayede my job. Be. Abayaya my job. Huh? Aba. My job ni indirimbo nayo yabustinze man. My job yasize iki mu mitwe y'abantu mu mitwe y'abafana ba Demeka. Eh, ikintu yasizemo nuko bakeneye ikindi kintu kibabyinisha kandi bidatinze kizaza ari fire. Bivuze ngo ntago uri buze gukomeza gukora drill. Man, nakubwiye ngenza batangariza injyana ngora.
ariko mugiye narayi batangariza mwitege ibintu bigiye bimwe ngo tujye kwitegura ko na gospel ayiririmba eh bizagutungura bizagutungura yeah that's what's up A2Z bimeze bite A2Z gengo murayizi nabahungu badategwa iminsi iyo minsi nizo minsi eh ubuzima bwabo ni nka dream nabahungu bakora birenze baratigita iyo urebye ko bifunze gutera gukora birenze fata ku munwa hoya nubitindeho ibikorwa byonyine dufite birivugira Ifumbira kabije ntiyituma ngenda mu nzira ndi mu ndisha gerageza kwiruka udatinda mu magira bakakurya ifoto izi niga zidukikije ziturira mu buzima zishaka ibyo dufite stop izi nizo dream I think it's a dream yeah izi nizo dream Yeah. I think it's a dream. Dream, yo. Man, what do you think? I'm with Elez. Elez. Yeah. Man. Bishalat kuri amukobwa Elez ni bana dukurikiye azikuririmba cyane yagerageje kwihuza namwe ubona nyine nakantu karyoshye cyane video kasigaye ndiriyo naramwe bro shitwe ishusho ryo rwose muri imisi singiye kubabeshya niba unankurikiranye ukurikirana performer muri musanze A2Z ishusho ryiza bahungu bari hejuru cyane ongera audio nziza ni imbere cyane abasa ni beza inyamariye myiza rogo nziza studio nziza studio no kubaboneza yeah verse A2Z man benesse ameze ati Yeah, my business, shout out to you. I'm as a fresh. Arakomeye neza cyane ibintu byari changing very proof. Bitandukanye n'igihe cyasize. Yego. Kukurebye ibintu biri gusoka byo biteye ubwoba. Yeah. Ari mindi mishinga myinshi cyane. Eh, navuga kari miliyadi. Nigice. Kari miliyadi nigice. Yeah. Mise yashize twabonye umwe mu bahungu twari tuzi ko mubana. Tubona gize gutya asa nubavuyemo sinzi niba ari kubavamo ariko yameze nk'umvuye muri A2Z asa nk'umanzi n'ugiye kuba independent ubwo ndashaka kuvuga Bruce kuko muzi ari umwe mu bantu ba muri gengo y'iwanyu ariko uyu munsi n'umwe mu bahanzi bahagaze neza mu gihugu muri Dre muri rusange tusagiye kubeshya n'umwe mu bahanzi bahagaze neza mu gihugu ubifata ute kubona umuntu wari inshuti yawe umuntu mwabanye igihe kirekire mwakoranye imishinga myinshi uyu munsi ari idol y'abatropel benshi cyane bakora drill ya bundi Brewster Fest is my homie yeah really my homie yeah gusa ikirenzeho nubwo ushatse kuvuga ngo yari ari muri gang yeah ikintu cyari kimeze nago kiragiye hariya kabaye crew kuko ubu ngubu habaye signing icyo gihe nago mwari label nago twari label yari team yari team y'abantu bahuje bihuje kugira ngo bagire ibyo bagera wongere ifashwa na BNS cyangwa A2Z okay ya kuba yaragiye ni yindi level urabona nawe ahagaze neza cyane kandi respect kuri we yakoze ibintu birenze yego yabashije kugaragaza ikintu cyatuma ko nawe ejo waba undi muntu ibintu yatweretse byashimishije buri wese kandi akenshi ku bantu bakuranye nawe cyangwa babanye nawe mu bihe byashize mbere y'uko agera hariya byahise bitwereka ko ewa nakabuza ko hari ikintu kizahinduka muri generation yacu ya muba mugize gutya mumanura Samina Sinta muti dukora umuringa ya umuringa So reba hasi reba neza mu bicu ninjye wumva ufite swag zo gufata ifu nubwo nafungo nshaka imituku mana nshaka kunkorera mu muringa mana mereza umuringa umuringa bo yeah ni A2Z music ni kumwe na DM DAYMKER numwe mu bahanzi bo muri A2Z bakora neza cyane uyu munsi afite indirimbo yitwa amabara n'indirimbo nshya uranyarukira kuri YouTube urandikamo amabara indirimbo uribuze kubasha kuyibona n'ujya kuri Afrochat urandikamo amabara indirimbo uribuze kubasha kuyumva no ku zindi platforms zose wumviraho umuziki ndakeka yamaze kugera hano ewa mfite n'ukuntu ngiye kugutwika
kumvira niteye ubwoba wizita mu gukora migoti none sasa ubu tugiye kujya none mu mwanya wa show icyo bita show Deka kaguru gasimbuke byiriyo dadye yiruke ikundi yanjye hinduke ndi kongo cyane byibuke nshaka gutwika kandi ubutitsa kubura cyane narimo big fata kukigwa satifa hano ubu nicyo gihingwa no cap ubu n'ubundi nagihari cyo gutsimba ni bemben kuminwede dusinana mwibere abapampe baduhetere isaha nazi nigera ndi big deal of big figure so beef ni laza wimpima Ni big deal of Nibuze Yitwa DAYMKER uyu munsi uri kumwe na Bex cyane muri closer cyane kandi ngo muri kumwe ariko muri closer Ni ubona ari icyumaze kwigira kuri Bex mu mikorere yiwe nk'umuhanzi mukuru Yeah Bex is my homie kandi nina glafe Yo Nina glafe kabisa mu bintu byose abasha kungira inama akanyereka inzira ngomba kunyura akambye ati Justin so uyu muziko okay nago gusora umuziko birangiriraho igikurikiye ni iki just do it ubundi giranga inzira mbese akanyereka inzira nziza nange nkabasha kuyigana abana feedback nziza kandi respect to you Mercury Bex Mercury Beat numwe mu producer ikabantu bahanzi benshi tumaze kugana bajya bambwira bati producer Marker ararenze producer Marker ari gukora ibintu birenze muri zino ndirimbo nkesha tuzeruka meruka kubonamo harimo izo yaba yaragize mu ruhare mu buryo umwe cyangwa ubundi no but it's just kuza muri vibe kuko niki urabona ibintu byose bikorerwa muri A2Z kandi A2Z is the big team yeah igizwe n'abantu BNS ariwe mukuru muri twe Binos, Pasi, Trace Culture, Hiles, yeah. Na DAYMKER DM. Yeah. So, kuba ikintu adufasha kenshi cyane no kubitekerezo byiza duhereza. Yeah. Akabasha no kudutera ingabo mu rutugu just keep it up. Justin ndamushima kuko nawe yajya nere ingabo mu rutugu ambwira ati DM. So. Hari indirimbo ya Bex yitwa Satura. Yeah, Satura, yeah. So, Satura. So. Yeah, just that. Nugo. Ah, negatere kugor. Umurongo mwa Bex wibuka. Indini mwe wibuka ya Bex wa kudua office. My God. Na wangu wish. Kuko urabona nubu gari njiwa wakoze recording. Hey, ni nae wakoze record? Hey, suwarev the video ya. Nah, dari official man. Dari official. Oh, Satura ya Bex. Ya Bex. Ha, narinjiza ni Sanitizer. Oh, ya naga Sanitizer. Sanitizer yo, ninjiwa wakoze recording ya. Wakoze record ya. Usa, Satura ya. Na ye ni fresh ya. Satura. Akumina Pacifica. Shout out to Big Boy. Big man. Yeah. Pacifica nawe ni umwe mu bantu bafite talent nyinshi cyane. Mwese muri A2Z abantu benshi n'aba producer. Na uri producer. Aya ni tubishye. Abanzi badukurikiye DM ni producer, DM ni producer rege kuba yishya ni producer. Production bihagaze bite bro? Ya bihagaze fresh sana. Ni ahantu hashimishije gusa wansanga muri A2Z. Yeah. Nanjye wananyijirira tumwe kubwira uko icyakorwa iki cyane. Ibintu byo biba bihari man. Nuko abona umuntu agenda utazi ikimurimo. Itazi ikimurimo. DM uri umwe mu basore bakiri bato mu gihagararo ariko bakuze mu bitekerezo. Of course. Yeah, ibyo bintu byatangiye kera nje njya kubimenya nabimenye muri tsiriri. So inkweto ni tsiriri, ikabutura tsiriri, ishati ni tsiriri, umusatsi ni tsiriri. My brother is DM DAYMKER, numwe mu ba big dealer muri MSA, muri hip hop ndee muri rusange ndetse no mu muziki. DM, hip hop yo muri Musanze ihagaze gute bro? Ikintu cya mbere kiriho nuko igeza hano haryoshye. Haryoshye sana. Abantu bari kubikora neza cyane. Neza cyane. N'amafaranga yaraje ndabona n'iki sigaye bigenda hagaze igiceri kirangije cyane. Ntagari cyane. Gusa nyine ikintu kiriho muri MSA. Hari ibintu byinshi tubafitiye. N'ibintu byinshi byasohotse. Urebye ugereranyije n'ibyahise. Ubu ngubu biri
Another level. That's what's up. Nabyo bintu abantu benshi tuba muri industry tuba dukeneye kubona abiri guhinduka. Uyu munsi streaming platform ni hamwe mu hantu umuhanzi yinjiriza amafaranga. Bwo ndavuga Afrochart no muzindi no kuzindi mbuga zimeze nkayo zose zikora nka Afrochart. Wowe ku ruhande rwawe ubona ikijyanye no kuba umuhanzi wo mu ntara yatangira kwinjiza amafaranga biturutse mu muziki ari gukora bigeze he bro? Ya nago nakubwiye ngo bigeze kuko nago mfite amakuru ahagije cyane gusa n'abashishikariza gukoresha platform Afrochart. Afrochart n'izindi mbuga nyine zirahemba zose mana rubuga rw'ubuntu tuburetse ko nyine birasaba gukora cyane work hard. Yeah. Then ugategereza ibintu kuko nago wabijyaka kandi ngo uhitubone inyungu ya bisaba ngo ukore then feedback y'ibyo ukora niye guhemba to. Diyam urumwe mu bantu batangiye umuziki bakiri bato kandi nko bikomeje kugenda bivugwa n'abatari bake mu Rwanda ntago ababyeyi b'abana b'abanyarwanda baratangira kwakira neza kumwana ashobora kujya mu muziki kandi akaba umwana muzima. Niki cyagufashije kugira ngo ubashe kujya mu muziki ukiri muto na kano kanyu ubuki urimo kandi no mu rugo mukimeranye neza? Ya ni kubw'urukundo rw'umuziki n'urukundo rw'ababyeyi banjye no kugendera ku nama bamereza nkazikurikiza no kugira discipline nicyo cya mbere kuko iyo utangiye guhinduka support baguhaganyiza irahagarara ariko just iyo ukomeje ububa ya nta kintu batagukorera mana. Ya ubuse ntabwo ubufite ko hari igihe kimwe muziki ushobora kuzatuma wishora mu ngeso mbi harimo busambanyi, inzoga, amatabi n'ibindi bintu bidafatwa neza muri societe? Ya ibyo ngibyo urumva ni njye wabigira mu ruhare ariko mu gihe nyine mbasha kuba nakumva inama bangira abakuru, ababyeyi, aba friends ya n'abandi bangana bavuga ati DAYMKER you have a talent but wabikora gutyo ukagera aha ngaha wirinze ibi wagera so ibyo byose ni ibintu bibasha kumotiva nkabasha kuba nyihagaze nka DAYMKER kandi nkabasha gukora ikintu kimagarika mu bantu tu bakavuga ati we sofa DM ubu ngubu uri umwe mu bahanzi bari barabaye nominated muri award heruka gutangwa muri Musanze mu kiciro cya upcoming artist. Kuba utarabashije kwegukana icyo gihembo wabyakira ibite cyangwa wumva ari nk'iki byagusigiye? Ya icyo byansigiye nyine ndakeka another time na nzagitwara nagitwara gusa byanyeretse just working hard nabo bafana mfite aba bakunzi banjye nkabasha kubakundisha ibintu byanjye cyane kugira ngo ikindi gihe ningera amahirwe yo kuba nomine mu yandi marushanwa nzabashe kuyitabira nyatsinde tu. Cut off man. DM wari umaze kutubwira byinshi ariko ndagira ngo twongere duse n'abagaruka kuri buzima bwa DAYMKER. DAYMKER muri rusange mu rugo wavuze utababyeyi nge baranyumvise kandi nanjye numva inama zabo byamfasha mvamo umuntu muzima. DAYMKER ikijyanye no kuba watangira gukundana n'abakobwa bakunda abastari bihagaze bite? Yohani si neza se buriya ufite n'iki n'icyo akana? Ya right now nawe gusa ejo araba arito uzerava muri interview tujya kumushaka. Oya nagari kuntu nyine ubutara confirming mitungo uvuga ati just uranemeye kugira icyo ubuse ntabwo byinshi ukurikiza ukavuga ati okay. Ntabwo ubona ko uramutse ugiye mu byo gushaka abakunzi n'iki bishobora gutuma umuziki wawe usubira inyuma? Oh no, kuko buri muntu akenera urubavu musaza none se urabona we byinshi ibintu bigukorera iti no muri freestyle numvise uvuga ngo kamanura ngo intuza. DM lyrics zo mu muziki wo muri iminsi zirimo ziragaruka kukumanura iyo ntuza wowe nawe warabiririmbye bira bintu ko mubirimba niko mubikora? Iyo ni behind the scene. Ni behind the scene birakorwa? Urumva nyine ugiye kubikurikirana hari igihe wasanga bikorwa cyangwa bidakorwa ari inkuru. Nk'umuntu nkawe wabiririmbye se wigeze ubikora? No ntabwo wigeze ubikora. Yeah
gusa yari inspiration no no kugendera ku bitekerezo nyine by'umuntu mukuru just gagarara kigabo amwavuga ati ngiye kwandika face n'umuntu zayumva azavuga ati ewanu uyu muntu yatekereje ibintu kabisa yatekereje ibintu bya fresh DM ndagira ngo dusoshye ikiganiro umereze freestyle kuri amamala nayo nimwe mu ndirimbo zawe nakunze nigga ndi high ndi fresh ma nigga amamala yeah mu byo nkora ngenda cyabatwika ma nigga amamala wo wo nigga ndi high ndi fresh ma nigga amamala eh ta cyabatwika bidenze ma nigga amamala kri amamada shakamura ninji biti na byo kwiruka naje mbatwika mura habuka bere kabyinshi mura manika wow po po yeah, nigga, ni high, ni fresh, my nigga. Amamara. Danya na nigga, mi kaze, my nigga. Amamala. Na. Amamala. Amamala. Krrrr. Pow. Yitwa DM Daymaker. Uyu munsi niwe duhaye show kuri performer KWP250. Urakoresha Afrochat nkumva indirimbo. Urajya muri Play Store cyangwa App Store ya telefone yawe udownloading application yitwa Afrochat cyangwa se uje kuri website wumve indirimbo z'abahanzi ukunda dada support. Niba uri umusani urashyira indirimbo ubashe kwishyurwa kuri buri views yose ugize. DM reka ngushimire wakoze kwitabira. Reka tuzahuza ubutaha mu bindi bikorwa bishya. Inshallah. Gusa nibutsa abantu banje just flow me yeah. On my IG DM Daymaker yeah kuri kire A2Z Instagram A2Z akajuru gato yeah YouTube wasanga Daymaker official cyangwa yeah. A2Z music yeah Facebook ni DM Daymaker YP movie yeah YP also na wano wasanga henshi cyane mu bikorwa byinshi cyane kandi kunda cyane